Ndi Papa Sava. Mwari amahoro ariko? Ewana, twari amahoro kabisa. Niko Amerika ko haba hatoroshye? Ah, ntabwo biba byoroshye, ariko na hano ndabona izuba ritoroshye. Nawe wiyanditseho akoze nakavuga ngo iki, Boston? Oya, Sibira. Boston. Ntabwo ari Boston, ariko ni Blessed. Blessed, ugira ngo niwe harya muri cya cyiciro cyawe niwagiye wenyine ra? Ah, nagiye njyenyine, ariko hari n'undi wabo bari abakire, nawe baratwoherezanya. Ndabyibuka rwose, wanyu bambwira bati: "Tugurize ku mafaranga, tuzayaguha." Thank you. Nanjye ariko sinigeze mbabera gito. Aya buriya wambereye umubyeyi kabisa. Hano izuba riba rimeze nabi. Ah. Namwe yongeyeho ni uko se? Wa, twebwe hariya numva twari turi mu gihe cy'urubura cyari kiri kuva. Ariko wa mugani uko twabyize, ubu nibwo ibibabi bitangiye kumera. Ya, kuko abenshi ni naho baza mu biruhuko. None se muri mbwira, ya migezi bavugaga ngo Mississippi na Missouri miremire, wigeze uyibona? Yasize ngo iyo umuntu ageze hariya abona n'umwanya wo kujya muri ibyo. Ntabwo bibona, keretse ndetse ari nka trip wenda ikigo cyapanze kikabajyanayo gutyo, ariko kuko urumva uriga, wataha ukajya gushaka n'ubundi buzima. None se Ntabwo bipfa gukunda. Kwambara bya bintu ukagenda ku rubura ukushomoka nawe, biriya bintu uzi ko mbirwaye? Ese biriya waba waranyurutse ku muvovo, warangiza ukabijyamo? Hari igihe bigukubita hasi ugahita ubireka. Hari Urabona n'ibyawe noneho hari. Ibindi twigaga ngo bya sheet, ama sheet, ama falls. Ama falls manini ariko Maremare cyane. Uzi ko geography ya Amerika buriya nari nyizi pe? Hari n'ahandi bita ngo niba ari muri zone 50, hariya bavuga bakoreye biriya bya bombe atomique. Gusa ejo bundi ko numvise barimo kuvuga ngo no ku kwezi, ngo ntago ngo Abanyamerika ngo bagiyeyo da, ngo babikoreye ngo muri ubwo butayu. Hariya bajya babiganira se? Oya, neza ubwo uretse ko ibyo ari ibiganiro nyine bya hano muri Afurika. Ariko hariya twumvikane. Ntabwo Umbwiza ukuri, ntabwo wagiye muri Amerika ngo uvuge uti: "Ngiye kureba Rambo cyangwa Schwarzenegger"? Cyokoze ibyo nanjye nkigerayo ndi kuvuga ndaza kwakirwa na Schwarzenegger cyangwa Rambo bari buri aho ngaho. Numva ninsohoka nyine mu ndege ngeze hanze y'ikibuga, nihite mbona Rambo aho ngaho agenda na Schwarzenegger aho ngaho. Ariko i Hollywood wagezeyo nyine? Eh, hariya aho nagezeyo. Ya. Haba hameze hate? Urumva ufite amatsiko yo kujyayo gusa nyine, nuko abo basitari nabo urumva ntabwo kubageraho biba byoroshye. Ntabwo bapfa Ugenda kuboneka. Ya, ugenda nk'umutouriste. Ya. Hariya narabyigaga. Urabona noneho hari ukuntu twigaga Amerika, bakakubwira ngo hari Amerika y'Amajyepfo, hariya hari ziriya ntara za Mexico n'iki byose, iyo hagati, noneho iya ruguru bakatubwira biriya biyaga Great Lakes zo muri North America. Urumva noneho ngo waba ngo kwinjira muri Canada ngo ni rimwe uba uteye gutya, ubundi ukaba uteye gutya, umuntu akaba ari muri Amerika, undi ari muri Canada sha. Ariko nshaka kuzambuka umupaka nkareba. Ariko buriya Hari ahantu nzaguha waba- invitation. Njyewe buriya nzaguha invitation kuko Nshaka pasiporo? Ibintu wankoreye wowe, yishake invitation. Nshaka pasiporo? Nzayiguha kabisa. Ye, Amerika nkahita njya Washington DC. Ewana, nzaguhereza invitation z'inzu. Mbwiza ukuri, Washington DC hariya aho perezida akorera warahageze? Ese hariya kuhagera, erega kubivuga ni nk'uko bakubwira ngo hano wageze kuri perezidanse, wagezemo. Hariya ni ukuhabona nyine nk'uko nawe uca hariya Ese ko imbere ya mbona perezidanse. bakiniramo amafilime se? Oya, amafilime. Papa Sava, nawe rwose urasetsa. Nta mafilime ujya ubona bakinira muri perezida? Cya kigabo cy'igikarana, ntabwo wabonye filime cyakiniye muri perezidanse? Ukabona nayo banayitwika. Muri White House. Ukabona banayitwika Agenda ahubwo. azenguruka. Ariko wa mugani buriya Ziriya ntuza baratwika bakongera. yitwa Tyler Perry, Tyler Perry, ya. Niwe nyine. Baratwika bakongera bakubaka. Aba yaradizayininze inzu ziri aho ngaho we. Ze itari iriya. Ya, baradizayininga nyine tu. Aya. Bakaza bagakiniramo, ntabwo biriya biba ari byo. Ntabwo biba ari byo. Neza, ubwo urumva baguhereza White House ngo ugende uyikiniremo? Na Titanic ntabwo buriya bwato bwari bwo. Ase Papa Ako se Sava, wa mugani bubaye bwo wumva. buriya bari kuba bafatira ye kamera. Okay, yego, umukameramani rero arabari. Njye ukuntu nabyumvaga, numvaga kameramani, urabona wigeze ujya ku Kivu? Hariya Rubavu. Suzi ikintu cy'igisima cyinjiragamo mu mazi gutya, gikweduka kijyamo se, kavuga ni nabo baba bubakiye ba cameraman mu nyanja. Ibintu ariko se. None se impanuka barayipanga cyangwa iza ari impanuka? Ariko nabyo noneho nasubiramo nkibuka ko Ubwo hari n'igihe haba hari bya binuza bya ya miyaga ya El Nino, iyi urayizi, ya amazi yicubanura. Wumva nkavuga mbese ni wa ari mugani, ibintu ubwo byagenda biri, bite? Cyangwa nk'iriya miyaga ya za Marigarita izigakushyura amazi. Ariko wa mugani babipanga buriya nka Titanic se babikoze bate? Oya, Titanic biriya Bubaka ubundi nk'ubwato. Ukuntu babigenza ni ubwato ba designing, bo barabikora bimeze nk'ibipupe cyangwa se green screen. Biri ubona ntabwo aba ari inyanja, ni green screen bashootingiramo ahantu hamwe mu gisare baba bakoze. Akoze ko ibyo bintu umuntu yabimbwiye ngo Ntabwo biriya bintu ngo bari biriya byo mu Budage, ngo ni igisare ngo kinini baba barubatse, ngo noneho ngo mukakiniramo, Kuko nk'aho ngaho- ngo kwiruka, ngo bakaba bagushushanyirije bateye. Ah, Twarabiburanye. si byo se. Biriya Nawe nkavuga se ni gute warebye ya yindi y'aba batipe bapfumura hano bagapfumurana hano, iyo y'abantuza aba Amerindians. Aba Bariya bo Abaziteka. Yego. None se ntanasimbuka umugezi gutyo, ukabona amanutse umugezi mu mazi po? Ku buryo iriya tiger yakwirukankana ukayicika ari ibyanyabyo. Uri umuhigisi. Uri umuhigi. Ese ni abahigi Cameraman nawe bazisiga? ari umuhigi. Ariko se wa mugani, Amashusho se. Cameraman ni wo uncanga. None se muri salle se ubwo bashyiramo inga ikiruka ukwayo, noneho Buriya biriya ni ibintu bakorera mu mashini, haba hari abadesign nyine bashinzwe gukora ibyo bintu, ama effect, icyo bita ama effect. Ese Bakayakora, bakagenda bakabyanimatinga muri ntuzo mu mashini. Ubwo rero Noneho icyo we bakora, Sava bagushootinga cyangwa ahantu. Vraiment bagomba kujya kwiga ibyo bintu, umwe muri bo. Ahubwo Eh? ntuzagire. Wowe Sava cyangwa vraiment. Wowe nunsura nzagutembereza hose. Ku buryo mbona aho hantu Abantu babikorera. kabisa. Sava na vraiment bagomba kujya. Kuki atari byo wize, ngo uri kwiga ubuganga? We ni ubuganga, ni ukubaga nyine. Eh? Niyo ndi umuspécialiste. Ubu ufata umuntu ugatatamo, ukarebamo ibyo mu nda byose. Mba mureba nkavuga ati hariya gutya na gutya. Reka da! Yewe yewe. Hanyuma se ka kanyama bimeze neza, ntuzanire? Akanyama se, ahubwo numvaga nkeneye akantu k'agasalade, chef salade. Chief salade. Yeah. Ubwo siraboneka ako kanya, cyangwa mbanze nzane izo nyama nyine ube? Nkumbuye akaburushete ke. Reka nkurebere ko hatunge aho hatunge abigejeje. Ndebera aho abigejeje, Noneho nta nanjye kibazo. nzi, ariko uransobanurira ibyo bintu Oya, byatayigana n'uzana uriya mujyamo baba biruka. Abanyafurika we ngo biba ari ibyanyabyo. Nteloso. Wow, that's a good. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Ale. Komera rero. Hatungi. Ni njyewe. Ubuse ndaguhobera, ndagukoraho. Oya. Mbega isura. Muri Amerika nuko hameze. Umuntu agira akiti, dore umusatsi. Dore imyenda. Ale. Appétit. Ewa, merci. Ariko rero mfite amashyushyu kugira ngo umbwire muri Amerika ukuntu hameze. Muri Amerika ngo iyo umuntu agezeyo, ngo umuntu aparika imodoka, ngo uparika muri parikingi, ngo nawe ukagenda ukayifata, ngo ugahita wigendera, ngo buri muntu ngo ntawe ugira imodoka ye, ngo ari imodoka nyinshi, ngo amataje ngo abahengamye, ngo urayareba Oya, ngo oya. kubera uburebure ngo ukabona. Zaba ari inkuru za hano muri Afurika mpamvu uri kwibwira. Hariya ni ahantu nk'ahandi. Gusa nyine si ubuzima bwabo si nk'ubwa hano. Ariko ntabwo ibyo baba bavuga byose ngo buri muntu wese ngo arahembwa ngo amadolari ngo 1000 ku munsi. Noneho mbwira ahubwo, ngo umuntu ngo ajya gukora ngo muri jardin. Gusa 1000 ku munsi naba ntaraguze hano hose, naraharanguye. 1000 ku munsi si 11,000, si 12, ngo rivunjwa ngo 1000 ni ngo ni 12 ahari. 1000 ku Yewe. None se njye barambwiye ngo umuntu ngo ajya ngo wenda ngo gukora nko kwa Manu ngo mu gitondo saa 2 muri jardin, noneho ngo saa 3 ngo akajya ngo kwa Dafi, noneho ngo saa 5 na kugera saa 6. Gusa waba ukoze akazi kangana ute? Ngo buri saha, buri saha, buri saha. Mbese hato tuvugishe ukuri, ubu hano waza ukotsa inyama mu isaha imwe, ukajya no kuzotsa ahandi mu yindi saha. Nyine ayo matsiko niyo ngira ngo ubwire, ngo barakora cyane, ngo amafaranga ni menshi. Gukora bo barakora kubera ko nyine amafaranga aba ahari n'akazi gahari, byumvikana ko umuntu akora cyane. Akabazo k'amatsiko ari ubu mu by'ukuri koko do wayigiyemo? Mbabarira ubwire, nibyo? Atunye ntabwo ujya uhinduka kazi. Nigeze koko ngo habamo n'imikuku, ngo mu kirere ngo habemo imikuku. Rero buriya kamano Atunyiwe hari igihe kanyihererana kakambeshabeshya. Inde manu? Kamanodera ngo umuntu ngo agonga ibihu, ni wa kantu we, ibihu ko ariko noneho njyewe narumiwe. Bimeze biteze? Abantu meze neza. Yamaye warabyibushye, ni mama y'Imana, ariko utuye hafi y'ibagiro muri Amerika. Ariko ye, ihangane ndakuganiriza. Niko zatu burushete yawe iracyaryoha nk'iya mbere. Ehe, ahubwo se none harya uheruka dufite umunopfo, duheruka dufite umunopfo, wewe wasize jigodo shefu. Umuki? Umunopfo. Umunopfo ni iki? Ni brosheti iba ikozwe muri brosheti y'ifi ihora yiseze ifatika, ariko apana kwa kundi umuntu arya akireba, yayindi ifatika ku buryo usohokana n'umuntu agafata imwe nawe Nako ugafata. Rero nzaza kukarya ejo. Hey. Ahubwo wowe ubwire Papa Sabo nawe abaguhaye akantu ko kunywa. Uti ni mama y'Imana gusa na mukera twataramiye i Nyanza mu ruka. Yewe data, yego hatujya muri ejo mu kera cyenda ngo cyabuka cyamuye cyakwa mu cyaro senda cyarwa unguriye n'icupa. Ubuki? Reka manze nitapfune amavuta y'umugabo namuraye ku mubiri, reka manze nitapfune. Shatonye n'ibyenda gusetsa kabisa. Niko ye. Harya ngo wari watumye agasarade, ngo ni agasarade bwoko ki? Dufite salade de chef, salade de maître d'hôtel. Salade du chef. Ah, salade de chef. Yeah. Okay, ndaje nyitunganye none aha ngaha. Sawa, tungirira vuba ariko n'ako kantu gafate. Sawa sawa. Sawa, tungi rwose uzi waba hariya ntago yakumbura uru Rwanda kabisa, abantu baba basetsa. Papa Sava, akaburushete ka hano karacyari nk'akambere, ntabwo kajya gahinduka. Nanjye mba ndimo gufata hariya hari agaspécialité ajya agira k'ibihaha. Nta bantu rero babikunda. Abantu kabisa. Leta mbikubita mu ijigo nkabivunira umuheto. Ngo iki? Wa ni sawa, akantu kameze neza. Wakumvise? Ngo ejo hari n'akandi ambwiye ejo nzaza kurya. Ibya hano kandi biba bikiri bimeze neza Abantu kabisa. hano biba bikiri pure nyine, hariya aba ari ibintu by'inganda gusa, ibiti by'amavuta. Yeah. Ntabwo biba biri sawa, buriya niyo mpamvu abantu hano bareba. Tanazi. Ye. Papa Sava. Ye baba we. Are. Are. Ye baba we. Ye baba, ye baba. Uyu ni are twanganaga. Haguruka. Haguruka Papa Sava, agenda. Ahubwo nzanira agafanta nanjye. Kahese. Nyuma yose yewe nta mpamvu yo gutoranya. Ikonje ishyushye. Iki byari byo byose. Je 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 je. Arewe. Umeze neza. Ni ukuri ko Imana ameze neza. Nta nubwo nzapfa kuba nkubonye. Yewe ikiboko. Yewe ikiguru. Yewe ibitama we. Ji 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 ji. Yaniyanditseho. Kuza ntujya uhinduka, uracyakabya kuva nka mbere. Ni ukuri ko Imana ntabwo ari ugukabya. Nibuka ko Arera. urakabya kabisa. Uribuka twigana ukuntu wanganaga? Si twari dufite ibiro bimwe? Wigeze Si umbona? twareshyaga? Okay, oya, tana wibeshye, wigeze umbona ngana nawe? Amvase ngo bagire Wigeze ngo umbona bagire ngana nawe? Wigeze umbona nanutse nibwo? Urafata agashyushye agakonje. Si ubundi wadufata twombi nakamfa gufata kano. Ariko nako gakeneye da, ko ari ukwishyura se atari ubuntu. Uri kubona se nta kibazo, nta mpamvu yo kwicwa n'umwuma. Rwose. Amakuru se? Aya makuru ni meza. Warahindutse, Mana yanjye! Reba, uzi ko umuntu akubona ukagira ngo nyine ntago wavukiye inaha. Gute se? Nese ubu, okay, uretse wenda ibiro bike byiyongeyeho, hari ikindi kintu niyongeza? Umva, amahanga ararera, ni ukuri kw'Imana, amahanga ararera. Oya, ni ugukabya kwawe. Bye, kuva ngiye niyongeyeho ibiro ni 6. Ni byinshi se? Ine, 6. Byose Byose. Tuvuge ko nagiye mfite bingahe? Wimbekera, wagenda akubwira niyongeyeho ibiro 6. Aya. Oya, okay, wenda 9. Okay, ibyo ngibyo tubyihorere. Aho rero mbwira, waragiye uraminuza. None se si cyo cyanjyanye nyine? Harya ubu Agenda umaze wawe cyakujyanye ukagisoza. Umaze kugera ku yihe degree? Hmm? Umaze kugera kuri degree yihe? Ni umudogiteri. Dogita ari ubu nanjye nkavuga ngo njyewe atanazi nicaranye na dogiteri mu buzima bwanjye. Naniganye na dogiteri. Umva, nzajya ngenda mbyirahira ahantu hose. Uretse ko nyine ntarasoza, ntabwo ndasoza. None ubwo urashaka Ndacyafata kongera? Ndacyimenyereza. Yampaye, umva, umutwe wawe uzamanyuka, ni ukuri kw'Imana, dore ko njye byanze Mfite mutwe. Umva, arenge byaranze pe. Ubona mfite mutoya. Nyine ntabwo ari muto. Ariko nanone ibyo bintu ugenda upakira, ariko buriya nyine uzajya ufatirana ayo mahirwe, biba ari byiza, dore. Ese ko tutajya uhinduka, uracyari ka gatipe? Shasa. Uranakabya, uracyagira ibikabyo nk'ibya Aya ntabwo ari ugukabya. Ubonye ukuntu ujaruzi ko ngize ngo ni undi muntu uri inyuma yanjye, nkarebayo nkamubura. Uzi Digidigi arambwiye ngo waje, ndangije ndavuga ati Digidigi abimenye gute? Eh? Abimenye gute? Nanjye sinzi umuntu wabimubwiye, maze n'ubu ngubu nawe nsize ari gukaraba, ndavuga ati njye ntabwo nakaraba, reka nirukanke njye gusuhuza. Uretse amenye ko ndi hano gute ubundi? Ahubwo mu kanya nawe wawe ujya kubona ukabona kugezeho. Ntabwo nzi umuntu ubimubwiye, ariko yavuze ngo agomba kugusuhuza ari uko yabanje gukaraba. Yahise ajya muri dushe, yari amaze nk'iminsi nk'ibiri nawe nyine atari yajya kwikoza mu kadushe. None se bite? Ni sawa. Rero buriya sha, njyewe nyine ibintu byaranze nk'uko nari ndi kubikubwira. Si byanze gute ubundi? Simbona nawe itoto ari iryo ngeri. Wenda ugereranije n'ahantu uri, itoto ni iryo. Ni kwa kundi nyine Imana ihisha umuntu. Dore nawe nagize gutya tukirangiza kwiga, mba mbonye udufaranga. Vuga ati rero utu dufaranga kugira ngo tubyare inyungu, reka nshingemo akabutike. Amezi 6 ndi gucuruza, butike Irahomba. irahomba. Eh? Nanjye ndavuga ngo Ko numva reka nshake waguriwe utundi n'ibyago. dufaranga. Utwo dufaranga ndaterateranya, ndaterateranya, ndavuga ngo ntago nazayagwiza vuba, reka mfate umushinga wo kuzajya ncuruza inka. Nyine natangiye ngenda nkafata abantu nkajya kubagurishiriza inka, bakampa nayo nakwita ngo ni komisiyo. Bitangira none bitangiye kuzamuka, ndavuga ngo reka nanjye njye ncuruza izanjye. Ntumbaze rero uko byagenze, nabwo mba ngiye down, biranga. Duke nari mfite, ati Ese reka ko nubake ikibuti ko numva ikintu cy'inkoko. cyose hano ukoze cyangwa wahinduye aho ubikorera. Nyine nanjye niyo mpamvu nahitaga bimwe byanga nkahita nshakira mu bindi. Ndavuga ngo reka nubake ikibuti cy'inkoko. Inkoko? Ndacyubaka. Ese umuntu wize, satana, umuntu wize koko, ko twiganye uzi n'ubwenge, wananiwe gushaka undi mushinga ukora? Erega buriya n'inkoko nazo ngo zijya zunguka, nuko byanze. Nagize gutya nyine mu gihe noroyemo, nari naguze Neza ubwo iyo nka woroye mirongo worora inani. zingahe kugira ngo nkubwire impamvu bitunguka? Nari naguze nka 80. 80? Ndi kuzitaho kwa kundi, zitangiye kugera nk'igihe cyo gutera, sinzi ikirwara cyajemo, nazo zose ziba zirashize. Eh? Biranga pe, biranga. Ubu ngubu narindi muri izo stress z'ibyo bihombo. Ariko muri iyi minsi bwo hari undi mushinga mfite, ariko ibyo ngibyo tubyihorere, nahuye nawe nta gukena. Ntuzi ngenda umushinga. Ubu rero urateganya gusubirayo ryari? Ndi hano numva namara nk'ibyumweru 3. Ibyumweru 3? Namara ibyumweru 3 ubundi mpita nsubirayo. Ndagufatirana rero, ntago wasubirayo utakimpaye. Umva, harya ubwo kanze nkayereka. Ngo? Reka nze gato. Uvuze? Urakima yewe. Ndaguha igiki? Widigidi, umva, wavuye muri dushe? Umva, none se nta kuntu wandebera Asumana? Ndebera Asumana umubwire ansanga hano kwa Papa Sava. Oya, mubwira azane n'ibikoresho byose. Gerageza umubwire abanguke. Sawa. I'm sorry kukubaza. Ese ni ibiki uri kuvuga ngo? Ni ibiki uvuga ngo? Uretse gato. Ese ko numva ubundi buruzi ufite ikihe kibazo? Ahubwo se ubu ntago Papa Sava? Papa Sava? I'm talking to you. Ndagira ngo ngusabire, kandi nta kindi cyo kunywa mwa? Oya, ariko icyo kunywa ndabona gihari. Nta tundi two kurya mwaha arera we mumuhereje n'utundi niba Se niba bishoboka. Uri kuvuga ibiki? Nyine nagira ngo muhereze ikindi cyo kurya ryahage. Ese ngiye nahise Ariko hari ngiye- ibyo yari yashyize. Hari ibindi nari nashyirije. Okay, nta kibazo. Kandi nta kibazo ngiye mfite. Nibyo ngibyo, nta kibazo. None se uri kuvuga ibiki? Eh? Uri kuvuga ibiki? Nyamara nyine nakubwiraga hari business ndimo. Okay, niba akira basi. Wavuga okay, akira. Oya. Akira, wavugaga ni? Ntago ari ibyo. None se uri kuvuga ibiki? Iyo ibyishimo byansaza ubundi ibintu nanjye birancanga. Umva, bangu irukanka, ariko reba ukuntu nawe uba uri kugenda. Umva, gira vuba. Oya. Salama boss. Ngwino hano gutya. Ese bite man? Oh, Mpereza vuba. Ese bite bitatu na? None se okay, ntago nagusobanuriye neza ko ndagira ngo umpe ikiganiro, ngiye mfite YouTube channel. Ese ndaguha ikiganiro cyiki? Ndaguha ikiganiro cyiki, ngenda ndavuga ibiki? None se uri umudogiteri, se wafashe spécialité yo kubaga amabya? None se ibyo ngibyo ku buryo ari byo uri kunyakira ikiganiro? Yego nyine, none njyewe ndagira ngo ubivuge nyine dutwika kuri YouTube. Urabizi nyine icyo kiganiro tuvuze ko uri umudogiteri mu bintu byo kubaga amabya, bagenda badukurikira. Iyo ibaze, ariko iyo titre uyishyizeho, bakavuga ngo umudogiteri ukomeye ku isi ufite spécialité yo kubaga amabya, kandi uteganya no kujya Njyewe njye gutanga ikiganiro mvuga ngo Sasa ujya uba muzima. Umva, cana kamera. Ese Cana kamera. bite Ariko byawe? wowe vuga ibyo ngibyo, nawe urabizi twasangiye byinshi, twasangiye None se ibishyimbo. Gusangira byinshi bivuze ntuzo, bivuze kuza ukambwira ngo mpereza ibi ngibi ntazi ibyo ngiye kuvuga. Turatangira muri gutongana se? Oh, Ariko uretse gucana ubundi mwigize ibiki? Eh? Ubundi abakire mwigize ibiki? Kuki wumva watera imbere warangiza ukumva ko twebwe tutatera imbere? Eh? Uri kunyumvira ibintu atangira. Ese umamagaye mutavugana? Ariko se turaninda tuvugana? Uyu ni inshuti yanjye, urumva, ni inshuti yanjye kuva kera. Yego, ubeshejeho nari ndi Twasangiye gukorera. ibishyimbo, dusangira akawunga karimo peteroli, dusangira ibiki byose, twasangiye byinshi, urumva. Wibagiwe. Nari ndimo, uje kunkoresha ibintu Oya, ntunzane Igihe ibyo cyanjye ngibyo, ugomba ubutaye. kumpa None ikiganiro okay, kano kanya. Ndavuga iki se? Wowe bwira abadukurikiye ko ufite spécialité yo nyine uzi kubaga amabya mu buryo bwiza, urumva, aba nyine nawe urabyumva uburyo mwabyize. Ngewe ntabwo mbizi, ntabwo twiganye. Rero babwire, ubahe ikiganiro ku buryo erega nabo bazajya baza kugushaka. Ushaka nguhe ikiganiro? Ni ibyo ngibyo nshaka rwose. Cy'uko mbaga amabyi. Ni ibyo. Okay, twatangiye. Action. Papa Sava. Oya, tuza ariko. Ko twatangiye. Mba nzanira icyuma. Ko twatangiye ukaba uri kuvugiramo se? Nanzanira icyuma. Ko twatangiye. None se ubu sinjye mbona mukora live, sinjye mbona mukora ibintu mukabikora biri live, muri streaming live. Dukora live. Okay, cana witeguye, dukora live. Hari ikibazo se nkigukora ikiri live, ukajya ugastreaminga live, hari ikibazo? Twagiye. Nabyo birashoboka. Dutangire se? Birashoboka nabyo. Dutangire. Nyine mbigukorere live. Gute se? Papa Sava, nzanira icyuma. Okay, buretse. Ubwo abanza akizane cyangwa Reka. tubanze? Reka nze nzanire icyuma, hari ikibazo se? Dutangire ariko. Okay, wacanye kamera? Nacanye. Kabanzanire n'icyuma, nta kibazo. Icyuma Bariteguye, turakatinga noneho icyo cyuma. Nibakizana. Nujya kugera igihe cyo kubikora. Okay. None se ko ndi kubibabwira ntimwunyumve? Akantu ko gukatisha se? Yego, nzanira hano. Oya, nzanira ikibaga. Ikibaga. Okay, numvishe wenda utari kunyumva, ariko twanabikora live. Si umbwiye ko nabyo bishoboka se? Urumva, Papa Sava arambwiye uti ndi umuspécialiste mu kubaga amapumbu. Ubwo rero nashaka kubikora kandi aramuhatirije. Mu by'ukuri ntabwo naje hano mvuga ngo ntange interview ngo yo kugatanga yo kuvuga ibyo nkora. Ubwo rero Ni ikiganiro niba nyine. ukizanye, nta ribi, manura ipantaro nkwereke, mpere ku yawe. Warasaze. Ubundi murigaho kugira ngo Ikibazo se? mwunguke ubwenge, mukagenda uzana mugata n'abari umutwe. Mu ikiganiro uyu nguyu. Nta kibazo, reka nyine mbimukorereho. Ibyo ambwiye mvuga nkora, nta kibazo, mbikore live. Gusa ko iki kintu ari igisazi. Agata, ntabwo wowe ubu ngubu ubu niciye gahunda. Cyangwa Ugira ubwenge wowe. Duhereza ibyacu. Ngwino hano bari mu Wowe waragiye uriga, wowe uravuga ngo uyu ufite mwanya. special none se njyewe uragenda unkorere iyi experience ko wari aho muhera mubura ubwenge? None wagira Nakubwiye ko hari ikibazo mfite se? Wagira ngo nkubwire iki? Ko rukanura kajogonya Oya, gapfe nabi. oya, ngwino hano. Unereye umwanya. Genda. Ngwino hano. Nzana hano Ikibazo, ngaha. Papa Sava, umuntu araje ngo Sava, ngende kumubwira ngo ampe interview y'ibyo yize, yarangiza ngo agiye gufata icyuma ngo ajye kubaga. Gusa ku buryo ushaka kuvuga ngo umuntu ngo yize spécialité ntaza aha ngaha avuge ngo ubaga ubaga. Ngwino wowe, umanura Kubizi ipantaro mu hano buganga mbikwereke. ibyo bintu birakorwa. Umwanya. Si ubundi uje gufatirana umuntu mu kabari nta gahunda mwahanye? Oya, reka, ngiye kubona ahamagaje n'amakamera, ibiki n'ibiki. Ubu Izo ngubu nawe kamera araje uje bacanye gufotora kamera. aha ngaha muri aka kabari? Nari mfitanye nawe gahunda. Yari afitanye nawe gahunda. Ha? Ako mwagiye mugira ubwenge, kurumva wuzuye atana. Ariko ni inshuti yanjye. Ni inshuti yawe se? Wambwiye ngo nkeneye gufata ibi n'ibi, ariko ngo ndakimpa ngira ngo ni ibirayi ndamuhaye ntariye. Uransanga mu rugo. Kumbe ni ikiganiro. Wumva. Nkawe ugira ubwenge ko ariyo mpamvu udatera imbere? Papa Sava.